Turi mu misi ya nyuma misi ruje umugenzo ujya mu ijuru turi intambara n'inyinshi hagati mu bantu bavuga ko bajya mu ijuru bega urya ryabukabije ubugambanyi hagati mu bavuga yuko bazimana bega urya ryabukabije ubugambanyi hagati mu bavuga yuko bazimana abagenzi mube maso mwirinde cyane umwanza atadutesha ikamba ry'ubugingo abagenzi mube maso mwirinde cyane umwanza atadutesha ikamba ry'ubugingo turi urugamba ruheruka ruhemuje benshi muri iki gihe turi urugamba ruheruka ruhemuje benshi muri iki gihe Umwanza bayo urugo rwawe nk'uko byahanuwe na jambo w'Imana amajyambere y'imperuka koze kuri benshi bibwira ko bajya mu ijuru ngo tudefirize twambara amapantaro twinezeze urya agakiza akaba mu mutima imyambarire n'imyifatire y'urukoza soni hagati mu bavuga yuko bazimana ariko wuzu ubwenge uzirikana ukuntu wahamagawe urya nta gakiza ku mucyaro n'akamajyambere ko mu mugi urya nta gakiza ku mucyaro n'akamajyambere ko mu mugi wakiriye umwami muzima Imana ikomeye nyabupfura mbese ninde wakubwiye yuko ahinduka ku mbuntu utangiye kugenda uta umurongo ukaba usigaye wambara imyambaro y'ibicikwambikusa ngo ni amajyambere ukaba usigaye wambara imyambaro y'ibicikwambikusa ngo ni amajyambere wagira ngo wambaye ibirebire nabwo ukagira ngo wiyambariye isashi y'amanywa wagira ngo wambaye ibirebire nabwo ukagira ngo wiyambariye isashi y'amanywa ukibwira ko ukomeje urugendo kandi waramaze ubugingo bwa rubanda ukibwira ko ukomeje urugendo kandi waramaze ubugingo bwa rubanda Rawari ntwari ku rugamba tugasenguka ririmbuka nezeza imana une wararangaye uranyagwa usigaye ukorera satani ku mugaragaro kandi wicaye mu iturero ufite n'imirimo ngo nawe uri umugenzi ujya mu ijuru cyamukagirirwa ubuntu kamenya ko wahindanye mu mutima ukihana cyamukagirirwa ubuntu kamenya ko wahindanye mu mutima ukihana aho ubundi uribeshya ijuru kuko kujyayo si nko mu isoko ibirenge byawe byagendanaga inkuru nziza bantu bakihana bagakizwa amaboko yawe n'akanwa kawe bigahimbaza Imana kandi zibikaza kugusura ese kusigaye ubangurira amaboko yawe kugusha amaraso uravuga iki ese kusigaye ubangurira amaboko yawe ndabona ibihano by'inkozi z'ibibi byiyegeranye zabyaza umujinya zirimo gufuha ndabona ibihano by'inkozi z'ibibi byiyegeranye zabyaza umujinya zirimo gufuha Uwiteka aravuga ngo nzagukina ku mubyimba icyo watinyaga kikugezeho Uwiteka aravuga ngo nzagukina ku mubyimba icyo watinyaga kikugezeho Año.
mama bisirwe jo mugendo ryamwe juru rinambara ninyenshi hagati mu bantu bavuga ko bajyamwe juru ego urya ryabukabije ubugambanyi hagati mu bavuga yuko azimana ego urya ryabukabije ubugambanyi hagati mu bavuga yuko azimana abagenzi mube maso mwirinde cyane umwanza atadutishika mba ry'ubugingo abagenzi mube maso mwirinde cyane umwanza atadutishika mba ry'ubugingo uru rugamba ruheruka ruhemuje benshi muri iki gihe uru rugamba ruheruka ruhemuje benshi muri iki gihe Jambo w'Imana amajyambere y'imperuka akoze kuri benshi bibwira ko bajya mu ijuru utudefirize twambara amapantaro twinezeze burya agakiza kaba mu mutima imyambarire n'imyifatire y'urukoza soni hagati mu bavuga yuko bazimana ariko wuza ubwenge uzirikana ukuntu wahamagawe burya nta gakiza kumucyaro n'akamajyambere ko mu mugi burya nta gakiza kumucyaro n'akamajyambere ko mu mugi wakiriye umwami muzima imana ikomeye nyabupfura mbese ninde wakubwiye yuko ahinduka ku muntu utangiye kugenda uta umurongo ukaba usigaye wambara imyambaro y'ibicikwambiko gusa ngo nta majyambere ukaba usigaye wambara imyambaro y'ibicikwambiko gusa ngo nta majyambere ugira ngo wambaye ibirebire nabwo ukagira ngo wiyambariye isashi y'amanywa ugira ngo wambaye ibirebire nabwo ukagira ngo wiyambariye isashi y'amanywa ukigira ko ukomeje urugendo kandi waramaze ubugingo bwa rubanda ukigira ko ukomeje urugendo kandi waramaze ubugingo bwa rubanda wari ntwari ku rugamba uzasenguka riruka nezeza imana ne wararangaye uranyawa usigaye ukorera satani ku mugaragaro kandi wicaye mu iturero ufite n'imirimo mbona uri umugenzi ujya mu ijuru cyamukagirirwa ubuntu ukamenya ko wahindanye mu mutima ukihana cyamukagirirwa ubuntu ukamenya ko wahindanye mu mutima ukihana aho ubundi wibeshye ijuru kuko kujya yose nko mu isoko ibirenge byawe byagendanaga inkuru nziza bantu bakihana bagakizwa amaboko yawe n'akanwa kawe bigahimbaza imana kandi zibikaza kugusura ese kusigaye ubangurira amaboko yawe kugusha amaraso uravuga iki ese kusigaye ubangurira amaboko yawe ndabona ibihano by'inkozi z'ibibi byiyegeranye utabyaza umujinya zirimo gufuha ndabona ibihano by'inkozi z'ibibi byiyegeranye utabyaza umujinya zirimo gufuha uwiteka aravuga ngo nzagukina ku mubyimba icyo watinyaga kikugezeho uwiteka aravuga ngo nzagukina ku mubyimba icyo watinyaga kikugezeho hagati mu bantu bavuga ko bajya mu ijuru
ego urya rya bukabije ubugamba nyihagati uravuga yuko azimana ego urya rya bukabije ubugamba nyihagati uravuga yuko azimana abagenzi muwe maso wirinde cyano mwanza tatutishika mbaryo bugingo abagenzi muwe maso wirinde cyano mwanza tatutishika mbaryo bugingo urugamba ruheruka ruhemuje benshi muri iki gihe urugamba ruheruka ruhemuje benshi muri iki gihe urumanza bayo urugo rwawe nk'uko byahanuwe na jambo w'imana majyambere y'imperuka akoze kuri benshi bibwira ko bajya mu ijuru utudefirize twambara amapantaro twinezeze burya agakiza kaba mu mutima imyambarire n'imyifatire y'urukoza soni hagati uravuga yuko bazimana ariko wuzi ubwenge uzirikana ukuntu wahamagawe burya nta gakiza ku mucyaro n'akamajyambere ko mu mugi burya nta gakiza ku mucyaro n'akamajyambere ko mu mugi wakiriye umwami muzima imana ikomeye nyabupfura mbese ni nde wakubwiye yuko ahinduka ku muntu utangiye kugenda uta umurongo ukaba usigaye wambara imyambaro y'ibicikwa mbi kuza ngo nta majyambere ukaba usigaye wambara imyambaro y'ibicikwa mbi kuza ngo nta majyambere ugira ngo wambaye ibirebire nabwo ukagira ngo wiyambariye isashi y'amanywa ugira ngo wambaye ibirebire nabwo ukagira ngo wiyambariye isashi y'amanywa ukibwira ko ukomeje urugendo kandi waramaze ubugingo bwa rubanda ukibwira ko ukomeje urugendo kandi waramaze ubugingo bwa rubanda wari ntwari kuzamba uzasenguka ririka nezeza imana ne wararangaye umunyarwanda